Abaña Macabe, Murajo, Murajo. Abanyaruguru bari hano nabo muraho neza. Abanyanza muraho. Nabandi bavuye hirya no hino baduherekeje nabo ndabaramukije. Ndamukije kandi nshimiye n'abayobozi b'iyindi mitwe ya politiki, ari abayobozi, ari abayoboke babo bari hano baje kwifatanya natwe, basanzwe bifatanya natwe, namwe ndabashuhuje kandi ndabashimiye. Nyamagabe rero nk'uko babivuze, usanzwe dufite byinshi twumvikanaho, cyane iyo byageze muri iki gihe cyo guhitamo, guhitamo neza nabyo tubyumvikanaho. Ndabashimira cyane. Kandi tubyumvikanaho kugira ngo tugire byinshi dukora biduteze imbere. Byavuzwe ari imihanda, ari amashanyarazi, ari ibyayi, ari ikawa, ari ingano n'ibindi. Ariko ibyo ni bike mvuze mu byo dushaka kugeraho, naho dushaka kugera harenze. Turi hamwe mu rugendo rero, turi hamwe mu mugambi wo kubaka iki gihugu cyacu. FPR umuryango uduhuriza hamwe twese watugize icyo ari cyo, icyo turi cyo, ukatuba imbere, ukadushyira hamwe mu bitekerezo, mu bikorwa. Niwo dushimira uyu munsi kandi niwo dushingiraho duhitamo uko tuzatora mu bihe biza. Uko rero bizaba mu kwezi gutaha itariki 15, ibyo ntabwo nabibibutsa, murabizi, musanzwe mubizi. Guhitamo ko muzahitamo bivuze guhitamo umutekano, guhitamo ubumwe, guhitamo amajyambere n'ibindi byiyongera kuri ibyo ngibyo, byubakira kuri ibyo ngibyo. Ibyo ntabwo tubitezukaho ndabona mwarabirangije rwose. Uwicwa n'agahinda namubwira iki?
abo barahari nka ya ndirimbo ubwo murayizi ariko birabareba pe ikibazo nuko bo batabireba babirebye barebaga neza bacisha make tukabana tugakorera u Rwanda rwacu ariko wamara imyaka 30 udacisha make ntacyo bivanamo ariko ugakomeza Baravuze ngo tuba tudacibwa intege n'ibikomeye tugacibwa intege n'abo ngabo aravuze ngo bazigire bate ariko hari inyanja iri hafi hano hariya nta mazi tugera hafi hano ngo tubereke inzira igihe bo bakiri muri ibyo twebwe urakoze cyane nababwira iki rero ubu ndabizi abenshi muri twe abenshi muri mwe mu gihugu hose ni inkumi ni abasore bakibyiruka amateka yacu yaduhaye imbaraga zishingira kuba bakiri bato ndetse bakiri bato bataheranywe cyangwa batigeze baba mu mateka mabi abenshi muri mwe murayumva gusa cyangwa se mwasanze ingaruka zayo birumvikana ko mwebwe rero nta muzigo wayo mateka mwikoreye cyangwa mukwiye kwikorera usibye kuyasiga inyuma yacu kure mwe mukareba imbere nk'abakiri bato nyine mwebwe mufite inshingano yo kubaka u Rwanda rushya rukubiyemo ubumwe bw'abanyarwanda rukubiyemo amajyambere rukubiyemo umutekano n'ibindi byiza gusa bijyanye n'igihe tugezemo n'isi turimo buriya ubwo tubifuriza kumenya mukajya mu mashuri tubifuriza ubuzima bwiza
tukubaka hamwe ibikorwa remezo bigomba kubafasha muri inzira turimo ni mwebwe rero igihugu gihanze amaso ku byiza biri imbere biruta ibyo tunyuzemo sibyo akazi mufite ndabyumva ndabibona ko byarangiye ibisigaye ni umugenzo gusa inshingano mwebwe mufite ni ukubona ko ibimaze kubakwa kugeza uyu munsi bidashobora gusenyuka ahubwo tubyubakiraho ibyiza birenze sibyo buri wese muri mwe buri wese muri mwe yifitemo ubushobozi ndetse ubushobozi butandukanye n'ubwundi ariko ubwo bushobozi yo tubushyize hamwe mu buryo bwo gufatanya nta cyatunanira ntacyo nta na kimwe sibyo ibyo kuba babandi basabiriza bagenerwa uko bari buramuke babwirwa ibyo bagomba gukurikiza no gukora ibyo twabisize inyuma kera turashyira tukizana mu bitureba mbere na mbere ariko twakongeramo gufatanya hagati yacu twakongeramo gufatanya n'abandi bo hanze y'igihugu cyacu bibindi bihugu icyo gihe birumvikana ko u Rwanda imbere yarwo ari amahirwe gusa sibyo ayo mahirwe n'ibyo byiza n'ibyo dushaka kugeraho n'ibyo dushaka gukomeza ubwo umukandida muzatora mwatoye akazi ke karoroshye cyane mwe mwarakarangije nagasigaye nimwe muzagakora sibyo hanyuma twese tukaba mujya mureba ku kirangantego cya FPR hariho iki izo ngizo intare ntabwo zivuga gusa niyo zigeze ku byo zigomba gukora zirabikora sibyo bantu ba Nyamagabe bantu ba Nyaruguru bantu ba Nyanza mbifurije amahirwe y'Imana mugire ubuzima bwiza mugire ibihe byiza biri imbere murakoze cyane.